Ndebera ifoto usome n'ibyanditseho. Mvuge n'igitangazamakuru. Kivugiye vuga. Yes. Ishusho media. Media. Damn. So impamvu dashyigikirwa mu muziki w'u Burundi nuko wishyize hamwe n'ibyihebe. N'ibyihebe. Kidandaza cyangwa se ubwo bicuruza ibiyayuramutwe ubwo ni ibiyo byabwenge nyine tu. Iki ni kimwe iki nacyo. Ngiye mfite abana ubu nk'umwana wanjye asomye nk'ibi bintu. Bro, ati papa udandaza ibiyayuramutwe. Can you imagine? Yeah. Wanze u Burundi wakunze u Rwanda. Government muravugana. Bageze ahantu bandika ku manuze yabo. Zina Murundi wese wigeze gukurikira YVAN MUZIKI turabasabye je na mwadi. Ebana mukure ku makanti ye yose kandi barabikoze. Man, ntabwo ntinya kuba nitwa Umunyarwanda. My mom ni Umunyarwandakazi. Sinzi ko nzahora mbiririmba. Mama ni Umunyarwanda. Mama ni Umunyarwanda kandi papa ni Umurundi. Sinzabyihakana. Mane barishuka muri kwibesha ni mama nanye munanyumva. Ubwenge mukoresha sinshatse kubatuka ariko buraciriritse. Mane nta rutokira umwe rw'imene rinda. Lazima tusaidiane tujiwezeshe. None umusaza bamwishe iby'agashinyaguro birambabaza. Nyine njye mu postinga nk'umuntu nzi kumva. Nk'umuntu nzi nyine nk'uwabuze nyine ugomba kubabara. Bora umutipe nyandikiye kuri inbox. Still like bikubera urugero ngo uko nawe twamutemaguye niko tuzogutemagura. Ugahita wibaza kuntema, uzi urantema uranziza iki. Njye ndabakubita hanze ko mbanye nabyo imyaka 14. Ntabwo ufite bwo kubashyira hanze. Ntabwo mfite kuko njyewe no. Transit Line TV kaze mu kiganiro cyacu rwose ndakwifuriza ko umunsi wawe ugenda neza ninjiye mu nzu ya YVAN MUZIKI amaze igihe kinini ntago ari kinini cyane ariko amaze iminsi mike yari hano mu Rwanda umwe mu bahanzi bakorera umuziki wabo muri diaspora n'umwe mu bahanzi bakorera umuziki wabo mu gihugu cy'Ububiligi mu Bufaransa biriya bihugu byose abahari uyu munsi ari mu Rwanda after brand new song ariko nanone turaza kuganira ku buzima bwe uyu munsi musanze muhira birumvikana ko ndibuze kumufasha nyine kazi ko muhiraho gato yakugira ngo nawe abone ko hano tutaryamye cyangwa se dutafite abantu nyine bajya babikora umwanya kuwundi so reka tumusangaho tumubonye ari ho hariya mu gikoni baba mambo YVAN bimeze bite bro fresh bro amaji amaji musa ugomba gukora siporo nyinshi bro nawe urabyumva ukunda amaji uyarije kangahe mu cyumweru ntabona buri munsi ntabwo ushaka kuba narya amaji ku munsi oya ya mu gitondo ariko gusa pana ni ngoro no mu gitondo ari na nijoro na nijoro ngiye mba numva nashaka kurya ibiryo nijoro nkaheta nikorera muri TV vitfe bro ariko ujye ukora sport lazima nizo nkora sinabibona mu ibiro ntibyiyongera kwe amakuru yawe man fresh papa hariya diaspora tupo umuziki tupo tunapambana tu wangu ni indirimbo nziza na Uncle Austin was a nice song kabisa wakoze indirimbo nziza na Bruce asante byari sawa byatari ntekereza ko mpakumaze nayo ndaza kwikobaza ibibazo byinshi amazi urasa kumbwira uraza kumbwira yari yo amazi ndakubwira tu amazi mpakumaze iri mu kazi mpakumaze me ayo mazi buriya abantu benshi bayasobanura uko bashaka ariko uraza kunsobanura ikibazo nagiye kwangiza so ariko iyo nsanze umuntu mu rugo ngiye hari ibintu bimwe na bimwe wowe urateka nta kibazo ko nari nsanze ugiye guteka ariko nange urandebera ikintu nkora hari ikintu kinyorohera njyewe ntabeshya no koza ibyombo mu mazi babyoroha kumva wagira ngo tubana mu buzima tuvanyemo hari oya ni sawa wagira ngo turabana aho mvuye di oya ibyo se abanyakigali barabimenya bamwe n'abamwe barabizi kabisa bamwe n'abamwe barabizi bro koze ibyombo koze ibyombo afite abantu babafasha bro ariko hariya biba bimeze bite hariya turi sureba nta muntu bimfasha ndabyuka mu gitondo nkabyikorera mbo kereka wenda nk'ubundi bizi wenda biba ari ngombwa ko nsaba nk'umuntu nyine mu kujya muri hano nyine kumfasha nyine agasanga ari nk'ibintu ari gutunganya ariko ubundi bisanzwe so harijya abastari abantu batekereza ku bastari bavuga ngo abastari se buriya barateka abastari bariya baramesa barasasa n'iki umustari se turi abantu nk'abandi sibyo ko nyine tuba muri societe y'abantu batandukanye sibyo ko nibyo baba bakeka mbo yego biterwa na kamere y'umuntu abatabikunda hari ababakunda ko baba bafite abantu babafasha ariko kuri njye izi
easy. Let's do it. Okay, take an angel of your moment. Kabisa. Yeah. Kari imeze gute? Okay, nibikubuza ariko kuvuga niyo wabura. Yeah. Kari nibikubuze kuvuga. Kari yabimeze gute bro? Ta, kari ni fresh kabisa. Corona nubwo isa nkaho yaturaburije ariko eh man, corona yo ni ibindi bintu mamen. Turaba fresh, corona ni ibindi bintu kabisa. Corona yahagaritse buri kimwe cyose. Isabune ukoresha ni yingi. Akanakabonye. Okay, yeah, fresh. Sasa habari za masiku. Shaho ubuzima ni sawa bro. Umeze neza. Ariko nyine nko ari kuri. Mbibona? Eh umuntu abagerageza, umuntu abagerageza. Hashize nk'iminsi nk'itatu. Bambwiye kuri naha ndavuga abantu yo mu pampe rero. Reka nze nganire nababwire iburayi bimeze gute. Hari ubuzima bumeze gute bro? Umuziki kukora ni burayi. Urabizi burayi amahanga hora amahanga. Kweli. Birakuvuna ariko iyo cyo shako you fight. Okay. Ugomba kubirwanira no kubiharanira kugira ngo ubigereho tu. Biba byoroshye man. Hariya ko nabonye abantu baba bari busy. Ntabwo byoroshye ariko no kurwana nabyo. Unajaribu tu kupambana tu. Kabisa. Wakoze indirimbo nziza na Bruce. Bruce mwahuye gute wamubonye gute collab yayitwayemo gute. Ntabwo yakugoye. Oya ntabwo. Ntabwo yangorose yangorute. No muvandimwe bro. Surizi se. Umuvandimwe kandi n'inshuti yange yo kuva kera cyane tu. Okay. Yeah. So noneho urabizi iby'abahanzi iyo abantu iyo talent zibiri zihuye zigomba kubyara ikintu kinini. Of course. Yeah. Uko byagenda kose. Kabisa, yeah. Ni indirimbo wasobanura gute? Ni indirimbo yaguhaye viewership meze gute? Yongere kuri viewership wari ufite mu Burayi na hano wenda muri East Africa. Ya navuga mukuri kabisa n'indirimbo iri yampaye sinzi uko nabyita yampaye kumva ko kamema iyo ukoranye n'undi bibyara izindi mbaraga cyane kabisa narabikunze so nayo mpamvu wabonye na nyuma ko nakoranye na Costin sure na indirimbo ikora neza cyane sana ya Costin afite indirimbo cyashya indirimbo yise ngo dupfiki dupfiki nyikunda kubi dupfiki kabisa uyu munsi umuntu arakubona yakubona ahantu tuye akavuga ati ivan yigeze umuntu watarire bahanatuye asigaye yiyemera ugasanga kandi nta n'ikintu urumva ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ibyo n'ibisanzwe twabikuriyemo tubivukamo hari n'abakoranga nyine badafite n'icyo bakwangira ariko nakunze lyrics yakoresheje kuko aranababyiza ukuri kandi akanongera kubabwira ko bagomba kwiyubaka dupfa ubusa man ubu isi twese turitahira sibyo ibyo ziza mugenzi wawe uramuziza ubusa ko nawe nyine ubimuziza ejo ntabwo uzabuhari niyo yabiguha nta garanti ufite kuri isi uvuga ati okay bivuga ngo rero tugomba kubana mu rukundo sha kabisa nyine tugaprofitana kuko igihe tuba tunafite kuri isi ni gice hari uburyo abantu bakunda umuntu ariko yatashye eban bakakuvuga ugahora n'umuntu umuvuga ngo shango siko yari umwana mwiza ari uko yagiye wabimubwiye ahari ahari utigeze unamurabuko wamubona ahaciye nk'uko yabivuze muri ya ndirimbo ye amashari kubera iki ugasigara uhatera amabombe kubera iki tugira amashari mani shana ntabwo bikeka abantu bagomba kumenya ko tugomba gukundana sasa dufata agapano hano agapano karahunga fresh amunashiri dufata agapano hano ndenga mani ndagira ngo umbwire ku muziki w'Uburundi n'u Rwanda uyu munsi urabibona gute mene ngewe niyo mvuga Uburundi n'u Rwanda mba mvuga ko ari abavandimwe n'abantu baba bari hafi none se sibyo ni abantu ebana n'ururimi turumva Umurundi yavuze ndamwumva fresh n'ubu ngubu hari abakurikiye transit Burundi cyangwa muri diaspora y'Abarundi bumva ikinyarwanda hari abakurikiye na hari n'abandi bakurikira wenda ikirundi bakumva bimeze nk'ikinyarwanda umuziki wacu umeze gute bro cyangwa umuziki wacu uhagaze fresh kabisa fresh kabisa ndi gukunda n'ukuntu bujumbura bari gukora hari abasore bari kuza hari abakobwa bari kuza bari gukora neza so I like it hari impamvu ngiye kubakubazaho nuko ubaruta mu muri career ndetse no mu bikorwa of course baracyari anavuga ngo ni upcoming artist ariko ntibikuraho ko bari gukora neza hari umuvandimwe bita Double J hakaza umuvandimwe bita Kiriku abo bavandimwe urababona gute muri iyi minsi mu muziki wawe cyaba bari gukora fresh kabisa n'abasore bari kuzamuka fresh kandi bari kubikora neza cyane ndakeka ko namwe muri kubona ko kamema bari gukora neza nge nakunze relax zabo ubona umwe ariko wabo barabushyize muri relax imyandikire yawo ukuntu bandika ubuzima bwacu ibyo tunyuramo
No, ikiri cyiza cyo nuko bari talented. Yep. Bazi no turetse na lyrics gusa. No buryo baririmbamo. No ko bari kubyifatamo. Yeah. Bashobora kuba abahanzi beza bazima. Oh, muri future yawe. Nice. Mm. That's good man. Nakuvugishije ibintu byinshi bamwe take. Nange mbageze ibi. Bana rero harandugu. Ntegereje ko nyine biba tayari tugeze gukomeza. Makumazi abantu nago bakobajije ngo makumazi bimeze bite. Bamere nabi barashaka kumenya ikintu ngo makumazi bimeze. Rero batagiye gutekereza ibindi bintu. Eh ahita atangira ibindi bintu. Ni ukuri kw'Imana. Ariko se niba bikwiye. Eh iyo wumvise ijambo makumazi bro nge narayibonye ndavuga. None se yamana ni shtoa. Ba makumazi. Eh. Amazi ariko uzikuna amazi ari ngombwa mu buzima bwacu. Mm. No, ni zuba rya kigaruzwa mu bari byatwitse bara. Eh, inyota bari nyinshi. Aho se. No, naje ubundi nari ndi mvuye muri shooting ufite ibana. Ufite icyaka cyinshi cyane magara ahantu. Mhm. Man, muri jam imwe ya danje fresh. Ibana nibazana ndi bukuraho no amazi yo kunywa. Mhm. Ndavuga ni yandiri muziko ishobora kuza gifasha abantu babo bari busy batabona nakanya ko kujya gufata amazi cyane. Uburyo bagiye no kuyasaba byajya biborohera kuyabona vuba vuba byatari nabyo ni ikibazo me eh nabyo ni ikibazo ariko urumva title ari igiye gukanga man title ari igiye gukanga ugasanga nyine ebana ni ikibazo gikomeye nyine banza uteke man banza uteke umureti ubundi nange nze ngubangamire kabisa ebana umve umureti wanjye kabisa ndi chefu eh ngwe aya hangaha kwa abantu bose dutuye hariya tuba turi abashefu. Apana njyane ndi ukinshuti yange imwe yigeze kuva hano. Ugeze hariya atazi guteka. Sha byari ikibazo. Eh, ageze hariya atazi guteka. Umujama yanje nyemeraho. Bemana ngo nzi guteka byatari ngo ngewe. Ndamwihorera. Rero rimwe njya kumusura mbona yikubita utuntu tw'udukopo twinshi cyane. Ndamwira se ko wambwiye kuteka nkaba mbona ufite ibintu by'amakopo menshi bimeze bite. Umuniga yambwira ngo ngo hano ngo ndafata nyine ngo ngakubitamo amavuta ngakaranga ariko mvuze ibintu yaryaga byari biteye imbo. Birababaje. Sorry man. Mbivuze abantu baseka. Hari ubuzima abantu hari ubuzima ubugomba kwimenya byataye. Ubugomba kwimenya. Umuvandimwe yasanze hiri uruturi. Urabona hari ibiryo by'imbaga. Ubiba mu makopo. Ya. Ubona bucya byo higufa. Mane na hano hari igihe utabisomye mana. Ushobora gusanga ujyanye mu type bana. Ibiryo bya by'udupusi tura. Yaramaze imesi yikubita umusosi w'imbaga. Maskini. Ya nako binaragaye ndanambiye ni bro. Kimuze basa bari kubusomaho gace. So, I know. Mbere yo gukora ikintu ukabanza ugasoma. Ebana ndi mu bugiye yarayendaga kwiyahura maskini. Life ni uko nguko. Mbo ni amahanga ni uko nguko. Urabizi iyo wivuriye muri Afurika ufite ubuzima nyine wamenyera umukozi. I know. Ubuzima hariya man umuntu wenda ugiye kujyayo ni iki wamubwira? Agomba kujyayo yiteguye iki? Mbo, njye icyo nkundira amahanga. Amahanga arigisha. Amahanga agigisha guca bugufi. True. Apana bya bindi byacu by'Abanyafurika wabona umuntu ukumva bamwitwaraho uko ushatse. Iburayi twese ni nk'aho tubatungana. Nta mukuru nta muki. Yego, mushobora kurutana ko mwese abafite gahunda ze na target ze. Yeah. Nicyo abashaka kugeraho. Sinavuga ko twabatungana ariko ndashaka kuvuga mu buzima rusange. Ni nk'aho tubatungana. Sure. Kuko bikwigisha kumenya ngo ugomba kwirwana kuko nta muntu wa bimwe buvuga ngo ufite hand comfort umuvandimwe hano ngo ndi bujye kureba. Hariya ntabwo bibaho. Umwe wese arimenya. Urimenya ukirwanaho ibana. Ahubwo n'abantu mubona abagiburayi bakigaruka musanga bafite ubuzima bwiza muzajye muba respect for sure. Yeah, uzi kujya ahantu udafite umuvandimwe udafite famille. Eh bro, nta mikino ntabwo biba byoroshe. Eh umwete wanjye kumona wapire njye wa wibagi wandangaje ariko ndabikoreza fresh mama ndabureke tera tu ko kurya biraryoha we wallahi. Yeah, so ubwo nabwo buzima twiberamo hariya. Wo akubundi niko arashakaga aragakubise warari yara turabure kipera no jokes. Eh, no jokes man. Eh man gukora umuziki hariya. Yeah man biragoye kubera ko abazungu bakorera ku masaha. Of course nawe ufite na kandi kazi so umuziki gusa umuntu avuga gutyo sometimes nyine usanga ndabitwara umwanya. Ah mu byoroshe ariko bimwe nakubwiye mu kanya biterwa n'icyo umuntu abashaka. Iyo uzi icyo ushaka mu buzima uragiharanira kandi ukamikinga. Oh sorry. I like it. Yep. Wow.
Uko poa. Fresh kabisa. Tufanye ungine sasa. Ahura hagije. Umwe. Woni sawa. Umushiti sari kuri kamera nawe ntabwo. Abantu bo kuri kamera wapi nukabitewa. Abantu bo kuri kamera nyine. Bora kuri regime. Eh, abantu bo kuri kamera nyine regime. Abantu bose. Ibintu erize ndinakina. Umushize kuri regime kumbaraga. Oh yeah, turamukorera nyuma. Ariko ntarive. Yeah. So twicare hariya. Yeah, tupoze. So session y'igikoni ubwo tuba tuyifungiye aho ngaho. Ubundi twarangiza twicare hariya tukaganira fresh. Sasa. Acha nikupe na kasoda basi. Sawa sawa. Lakini you know why jerega nao na kwa umana. Oh yeah. Wosi na shida mi njeni ninja kurja sutaona. Sawa. Tuko pamoja ya. Sema acha nikupe na soda, unajua jua linapiga sana hapa. Sana gaya. Eh. Acha nikupe soda bwana. Safi. Sasa ngoja. Yep. Kimba wewe na mimi nakuja. Fata kandi cyangwa iyo yatosha. Na akakombe kawe ndaro. Na Sawa. Oh. Ni fresh. Fresh guys. Wait, ready up. Bro, cheers man. Cheers bro. San san. Karibu tena ba. Eh, umuhanzi wa Fanta wallahi. Sawa kabisa. Bro asante. Yeah, na karibu. Reka banze. Gusa usikie kama iko poa. Niko poa. Iko poa. Alafu siku nyingine ukija nitakupikia kabisa chakula. Chakula chenyewe. Sio hivi vya breakfast. Sawa, enjoy usikie. Safi. Lakini town naona watu wanajaribu barikifa ta. Wanajaribu. Rero njewe nkunda kurisha intoki sinzi mama. Kono naona karabyaria nta kibazo mafite ani sawa za mtoto wa dini sana mtoto wa Islam mtoto wa dini lazima ushikilie dini sana yeah. Fresh kabisa bro thanks kumha umwanya ngo tuganire reka tuganire kuri music reka tuganire kuri YVAN MUZIKI reka tuganire kuri collab brand new song nekereza ko nawe uyu munsi araho maze kugera kariyeri yawe uyibona gute uyu munsi niki wishimira bro sha kariyeri yange ndayibona iri fresh cyane gusa ndashaka gusa abavandimwe bamenya ko nabo bagomba kumpa imbaraga zabo burya gukora ikintu ugikorera abantu nabo bagomba kuza back bakakwereka ko kama byibuze bari kubona igihe uri kubaha ndabishima ko baramenyereka by the way ariko ndashaka imbaraga zirushijeho cyane kuko target fit nayo kugeza umuziki wacu ku rundi rwego so navuga ko kariyeri yanjye imeze neza na soni cyane ndi muri preparation album yenisha nazaba arimo collabs zitandukanye z'abantu bari Tanzania na Nigeria nice na hanga of course na BJ so soon biteje ibintu bizima ya urakoze kugaruka kuri BJ uyu munsi navuga ngo Ivan akorera umuziki we mu bihugu navuga ngo wenda iyo muze East Africa ibiza cyane ni Umurundi n'u Rwanda haraho tumaze kugera mukanya twari turi kuvuga ara turi hari mu kiko niko umuziki wacu maze gutera imbere ba double check iri kuba rakora turi kuvuga ku ndirimbo ya Austin twari turi gukora kuri collab ya Bruce Melody uyu munsi ubona dukeneye iki mu gushyira hamwe kwaca abahanzi hano hafi muri ibi bihugu cyane cyane since kandi bugiye navuga kuri buri gihugu mu Rwanda ni fresh kandi guys thanks so much welcome bro of the peace refresh cyane I like it ariko Bujumbura haracyafite makabazo gato kandi nabo ndibaza ko babibona kandi n'abantu bakurikira industry y'umuziki wacu bagomba kumenya gutandukanya beef z'abahanzi na beef z'abantu bari muri industry so z'ubuzima busanzwe yeah. na beef z'abahanzi kuko nicyo kibazo dufite ushobora gusanga nk'abanyamakuru bakagombye kuba ari bo ba promoting umuziki w'u Burundi ari nabo bawica kubera iki umuntu ashobora kuba atakwiyumvamo cyangwa atagukunda cyangwa kubumva ko ashobora kuba yanga ashaka nko kukugambanira special ugasanga rero abantu bari muri babandi bari muri entertainment yacu iyo bari nk'abantu rusamba basanzwe runaka bari ruhande batagira nicyo batanga ntacyo biba bitubwiye none ugahita usanga ba bantu nyine bakaba yari bo bagahaye imbaraga umuziki ari bo bapfukamye munda birababaje usanga nk'umunyamakuru for example uvuge nk'abanyamakuru yego showbiz zibaho kandika inkuru umuntu ushaka views cyangwa ushaka ibindi bintu it's okay but ntabwo ugomba guha image umuziki wacu
sibyo turi gukora nkaho ugomba kuba ari nk'ikibazo mu maso y'abantu buri gihe umuhanzi ushobora kumupresenta umuvugaho ibindi byiza cyangwa umutakaho ibimukwiye ariko apana bugiye kwa mu mushaka ibibazo uyu munsi yahuye n'ibi ngibi ejo yakoze ibi cyangwa kandi hari ibindi yakoze byiza wenda byiza ntabwo bazi kubivuga njye ni nk'urugero nta nubwo najya kure nk'ibimbaho babwire ko atari na byiza so nabibabwiye ku isi twese turarengana nta mpamvu yuko tubana nabi urangambanira ejo nshobora kuba nahari uzisigara wicyoza impamvu utampaye support yawe nyiriho nibyo nibyo tuna suzi cyancu amise cyancu amise yeah urabona ba cyancu ba nick of course yeah so iyo wumvise stories z'abari abavie ni ibintu biba binababaje uyu munsi bijya binambabaza kumva ko ariho bashaka kubaha imbaraga kuko batashye no ibyo nibyo tugomba guharanira kwanga kabisa so kundi cyawe ugiye imbaraga bigishoboka binabaye ngombwa unacyitangira kuko ni cyawe kuzandatangira naratashye ntacyo byazamara ntacyo bizamara kabisa so dukundane cyane cyane abantu bari muri entertainment cyane cyane muziki wa Bujumbura bave ku kibazo cyo gushaka kwiyerekana nabo kurusha abahanzi ah ndabyumva so bivuze ngo uyu munsi nshobora kuba ndi umunyamakuru yeah of course nago ari bose hari abanyamakuru beza ari n'abanyamakuru wenda batari yeah hariho beza hari harabara beza kabisa hari harabakora neza harabaza akazi bakora hari nabandi wagira ngo barimo kugira ngo sinzi ko akumva uburyo bashaka kwamamara bo kwamamara abahanzi mbona ibyo ndi kubona usibye ko bitashoboka umuhanzi ahora ari umuhanzi sibyo kandi iyo umuhanzi nyine yashoye imbaraga ze urumva agomba kuzungukamo kandi bakamenya ngo iyo umuntu yafashe cash ze akazi kubita muri project is not ntabwo ari ibintu byo gukina uravunika bamenya imvune duhura nazo guhera ku ma location kujya mu spending amafaranga kwishyura aba producer kwishyura buri kimwe cyose kwishyura abari buze kwatinga man dukoresha amafaranga ate ubwo ugasanga rero uwo mutayi wose uba wafashe n'imbaraga zawe zose uzishyize ahantu hamwe ugasanga abantu bandi barimo kugira ngo barashaka kuzica amazi barashaka kubisenya turetse kuzisenya bazangirize gusa ko ariko bateye ariko bameze nk'ubushize vuba ndaza gushyira story yanjye hanze ariko hari ikintu cyakubayeho Ivan yeah ngiye ndashaka gutanga real story what happened yeah ndashaka gutanga story yanjye iri very very soon hari ikintu gishobora kuba cyarakubayeho what happened man nta sinzi ntabwo nshaka kubishyira hanze none aha kuko ni nabyiza ko mbishyira hanze nabo bantu bakabamenya ngiye nkuko bizi natangira muziki BJ ukorera Bujumbura ebana struggle nyinshi nahuye nazo nyinshi cyane mu muziki I know nahuye nazo BJ ariko icyo nshimira Imana nahuye n'abantu bazima babavandimwe beza bambere ebana bavandimwe sinzi uko nabikubwira hari nabo bageraga no kuri step kumva ko bashobora no kunyitangira ariko bidakuyeho ko babagambanye bahari kandi bahora bashaka nyine ko ibintu byanjye bijya hasi so icyo nshaka kuvuga sinzi ko nabikubita hanze ariko ndashaka kubagira inama hakiri kare ko babireka ko nakuranye nabyo man ni igiseme nakuranye nacyo mbana nacyo no kugera isaha urabise kubijya bimbaho so jya twumva twicaye nk'ubu ngubu ushobora no kusanga no kuri comment bakubise nk'ibindi biboro bidahuye nibyo turi kuvuga ugasanga nko kuri Instagram cyangwa Facebook kubise nk'ifoto ya uri nko kwinywera cyangwa uri nko mu buzima busanzwe relaxed ko muri umuntu akuzana igikomment nk'umukano w'umunyamakuru afashe ifoto postinze ayanditseho ibindi bintu njye byigeze no kunteraho ikibazo shaka abantu hasi nyine mu batware nyine bari hasi ndabaza ko nabo bigeze kugira ikibazo bashatse konza ngeraho ndababyeze ko nini ngiye ntabwo nshaka kubahisha ndifuza kuza ni mu rugo ariko mfite ikibazo cy'umutekano hari uburyo abantu bavuga inkuru ku muntu ukanibaza ko bashobora kuba banabishyiramo politiki umwana aramugira ngo uratuzi ndababwiye of course kandi nabo mbabwire big up sana ko bambaye hafi cyane ko nge nakuze nkora umuziki w'abantu bakuru ncurangira abantu bakuru so nabo barambwiye nti ubu ushaka kubuza abantu kuza kubaho umuziki kubera abo bandiki nabwiye ntabwo ari joke bafata screenshot ndazibohereza nabwiye ni murebe nk'abantu babandika ibi bintu izi nkuru bijye ya mfite family nicyo banziza kenshi usanga nabo banziza bari BJ bahangiye na seko bari Bujumbura wumva twebwe birimo politike twabakuzizamo iki
ariko habayeho menace zitaryoshye ugasanga umuntu arakubije byavuye mu banyamakuru byavuye n'abanyamakuru nyine bahimbeza nkuru bro nge nabaye muri struggle ndaza nzayivuga yose kugira ngo nge no kuri stade ndiho fite mu byarange uje umugira ngo uromugabo men njye muziki wanje nabo reka mbaho urugera abafana bankurikira baje mu barabizi ko I'm the one na waro fite nashoboraga kuba nko mu gihe cya 2012 guhera 2007 2008 men nakuraga imiriro gusa all the top the heat ariko ntabwo zambukaje imbere ugasanga indirimbo sohoye zirangire mu matelefone za zandi za bavandimwe abantu badufashe bikoza abagema ariko ugakubita hit umujyu gasha ku radio ugasanga niba abanyamakuru nyine bagufite ku mutima bagukunda ari bo bari guharanira kugira ngo ibihangano byawe byibuze basi bikinwe urikumva barahari kandi nabo big up sana kugira isaha ndabashimira cyane ariko abenshi cyo bakoze ni nkaho kwari kugira ngo talent yanjye ntigira yigeza so soon ndaza mbikubite hanze mbakubite no hanze kuko ndabona ari ni nko kuvamara amazi mu rutaro unakamata kajungio unachota maji hutojaza haiwezi kandi rero ndabyumva abafana ntabwo babimenya bo urumva umufana aba yumva umunyamakuru kandi umunyamakuru yatanze amakuru ku muntu umuntu agomba kumwizera ko akazi ke nakugutanga amakuru ngamwe so rero umuziki burundi abana batwishye cyane kandi ngiye barankomerekeje bro believe me so ko abo twakoranaga muri industry bakoraga muziki zirizire irenze kurusha yanjye hari nabo twakoraga sho nkabakandagira nkafuka bro na kontra ntabwo twafatanye amafaranga ngana ababizi turi kumwe muri gemba arabizi hari abo twajyanaga ahantu tugasinyira amafaranga bakabasigara babaza se uyu mujyama gute mu muha amafaranga you see kwa kundi abahanzi tuba dufite contracts yes of course naratwikaga ariko kuri izo televiziyo zanyu na radio ntabwo nacyagamo cyane ariko as long as telefone uziza abakoze abantu bajyama nyine muri society muziki nari impari cyane ugasanga nk'abantu b'abaturiste baje nko gutembera kandi amde wano watangaga show mu mujyi nacurangaga nka kane ku cyumweru guhera ku wa gatatu wa kane wa gatanu wa gatandatu iminsi itanu narinde bizi ugahita arimo ibiraka imanza za jibile kuza gucurangira abandi bantu so icyo nashimiye imana ni uko yampaye umugisha w'iyo mpano kandi ikomeza kuntunga n'ubukintunze so nabasaba ko abantu bagikora ibyo bintu babihagarike n'abantu bacu bakunda umuziki w'Uburundi n'u Rwanda sinzi ko mu Rwanda bihari ariko nimba binahari abaturage mvuge abanyagihugu bamenye ko ibyo babwirwa byose bitabari byo kandi no kuba babona impano y'umuntu itari kugenda nk'uko bashaka hari benshi bataba babishaka hari benshi urakubita hasi no hejuru abantu bari kuri mato bategereje ngo honda sohoka mponde hari twe tuba tuvuga ngo imana ifashe yibazamuke hari n'abandi bavuga taragapfa hari n'undi wamubwira ngo umujya mama tunahuye aho yaciye ndasi kwa esansi ukumva sasa rero nibyo nge ndabakubita hanze ko mbanye nabyo imyaka 14 ntabwo ufite bwo kubashyira hanze ntabwo ufite kuko njyewe no hari abana bari kuzamuka bakeneye kuzamuka neza for sure you got me so rero niyo bagomba kuzamuka twe tutabishizemo imbaraga ntabwo bazamuka fresh sibyo nabo baba tugomba go yaba kandi rero ngiye nshimira imana ndo muhanzi byibuze nari fite uburyo nakoraga ama live yange akamesha uburyo mbaho ibaze nk'umuntu utabufite utwo turaka spending amafaranga ye kugira ngo yigeze ku kintu kandi afite talent ariko hakaba ariho babandi nyine baba bagomba ko bahora bagaragara hatazagira abandi bagaragara babishigikiwe na babandi nyine noneho ngiye ikintu cyambabazaga men cyambabazaga cyane nuko bahita babyitirira ibindi bintu kandi icyo biyitiraga nibyo nshaka kubabwira so ndashaka kubikubita hanze bro ni igikomere nge nanye igihe kinini cyane kabisa hari n'igihe mbitekereza nkumva birambabaje ibaze ko mfite abana ubu ngubu n'impamvu ushaka kubishyira hanze abana banjye bari gukura umuhungu wanjye yujuje 9 ejo azaba afite 10 hari ibibazo mbaza bikananira gusubiza umuhungu wanjye afite telefone ibyo bandika kuri papa arabibona ibyo bamvugaho arabibona hari igihe yicara akavuga yes umuhungu wanjye afite Instagram afite Facebook
afite byose ejo bundi yari cyane amaze n'ase papa kuki Burundi bagufata gutya kandi byitwa ko ari iwacu kuki Bujumbura namiyane ibyo ntabwo abinyure muto ariko no kuranza bigusobanurira so rero uyu mwana atangiye kuvuga ku nkuru nk'iyo ngiyo agatangira kugira amatsiko y'impamvu babona umubyeyi we abari muri nkubu ngubu to be honest kageza ku rwego kumva ko urwanda ariko kanakunda cyane kubera iki urabyumva nawe umuntu akunda haba n'amahoro aho yumva yisanzuye kuko niho azana yes papa arahari n'ubwo bari hano you see ariko bidakuyeho ko bakunda Bujumbura ariko ibintu baba babona babandika ku bantu kubera ibintu byabo byo gushaka ama like yabo na za fiti na zabo nayo n'imitima yabo ibirimeze ukuntu bro nibahagariki tugiye go turabahanze ko tufite n'ubundi buzima buri ku ruhande dufite abana bari gukura ntabwo dushaka ko abana bacu bakura bumva ko ibihugu byatubyaye byagiye bitubangamira kuko nabo bibabayeho nabo bajya bashimisha utekereza ko ari we gusa cyangwa hari n'abandi babangamira wenda nuko ushobora no kuvuga just ejo bundi ngiye nanabonye harimo n'abahanzi bakuru babikora by the way nabo nzabakubita hanze bagomba kubihagarika so abahanzi bakuru banyura inyuma bagaye inyuma ye bo na specially ni n'abahanzi banabikoresha usibye ko nabo giye banabikora hari n'igihe bacyanamo nabo banyamakuru nyine ugasanga bibaye ikibazo none bamara kugirana ikibazo nabo bagahita bayungirana bakagirana beef ariko ko babazinanye ibyo wenda bakorana bagahita bagira bakiyunga sasa rero ngenda bakubita hanze hari n'abahanzi nk'ubugiryo zina ukabona nk'umuhanzi runaka ari kuvugana n'umupeti wavutse nk'ejo bundi ariko mubugira ngo par example ngo subira iwanyu ngo umuziki w'u Burundi n'ukujejwe that's not good umupeti yavunimbaye niyo yabane n'umunyamahanga by the way atari n'umurundi ari kurimba ikinyarwanda cyangwa ikirundi mu gihugu ari gushaka umugati we umuhanzi mukuru waho kumuha imbaraga ugahita ucomoka ukamugira ngo ikirundi n'uburundi si guhanye ngo subira amahanga aho avuga ibyo ntabwo ari byiza so bagomba kumenya ko yego gukunda ibyacu ntabwo ari bibi ni byiza ariko kwikunda ukazana urwango mu rukundo ntabwo bicaka ngenda bakubita hanze iyo mico nibayireke bayihagarike bamenye yuko ko umwese hano aho turi tugomba guhaha tukaronka ibaze nk'umuntu uba ushora amafaranga ye nk'uko nakubwiye umuntu akaba ari aho ngaho kugira ngo usenye gusa ntabwo ari byiza so njye ndabizi impamvu binambabaza nakuranye nabyo ahubwo nari mvuze ngo 14 ans ndaspending half 17-18 ans mbibamo ariko ntabwo byigeze benshi intege banze nshimire na guverinoma y'u Burundi aho bari babagire big up san ahubwo bite cyane ku jisho abo bantu batuma impano z'abajene batama baremo urwango mu bajene cyangwa mu bandi ibyo nibyo bipfukami no biri kwica kabisa urubyiruko rura ndanabivuga nkumva birambabaje n'abantu bapfukamye talent zigomba kugaragarira abantu kandi igihe kirekire utavuga ngo umuntu ashobora kwirangagiza sasa rero mbasabe yuko bagerageza ababyitwararika cyane cyane mu maradiyo hari n'abanyamakuru mfite n'inshuti zanjye reka ngo nka example umunyamakuru kukwandikira ngo uzi ko banyirukanye akazi kubera wowe kumva ubwo bureme bamubwiye ko ninongera kugucuranga baranyirukana bro ni struggle ufite n'amaudio ndaza kumvisha message umutipe ababaraye ubona ko afite agahinda so hari abanyamakuru beza bafite peace bafite umutima wo gukundana hari n'abandi bafite inzika ugasanga n'abakugambanira bro ni ba bapeti ba bandi nyine wahaga n'akazi uri gucura nicyo kimbabaza yari nk'umudije ahantu ukajya uzungurukana nawe mu byaro nyine ukajya uba hano turaka dutandukanye kuko nari mfite ibiraka nari nabibamo barabizi ko nari ndi mu bahanzi Bujumbura bari bafite akantu kandi bameze neza still nawe uracyagafite bwo ndi fresh kabisa ntabwo I know that cyane ndagafite ko uwo imana yatanze yahaye umugisha nawe ugaseba so bamenye ko ntabwo ari byiza ugafasha umuntu wa wundi wafashije mayano ugasanga ari ukugambanira birababaje cyane bro ufite agahinda ariko ikintu cyiza nkuyemo nuko bigaragara ko ibyo bakuvuzeho ni abantu bamwe na bamwe bagiye babizana ariko government yaranabashatse by the way nice
Yeah, kuvaho n'abatanye. Bo bambajije ibinyamakuru, ntangabinyamakuru ndabagira nti. Great. Bano bana banyandikaho mubambarize icyo bashaka. Reka nguhereke telefone usome. Urebe nk'ibintu ufata nk'izi nkuru ukazandika ku muntu. Tuvuge ibintu biri real. Sibyo. Tugende hano. So ubu bafite. Man, uyu ni umuyobozi umwe muri bo. Izo urazibona? Yeah. Ndebe iyi foto. Usome n'ibyanditse umugira aho bihuri. YVAN MUZIKI. Usome neza YVAN MUZIKI. Babyumve. Mvuge n'ikitangazamakuru. Kivugiye mvuge. Yes. Ishusho media. Media. YVAN MUZIKI. Impamvu adashyigikirwa cyane n'abarundi mu muziki wiwe ngo nukubera yabatukishije kubera yisize mu vyihebe bidandaza ibiyayura mutwe iyo ni inkuru bakwandika ku muntu Daniel so impamvu udashyigikirwa mu muziki w'Uburundi nuko wishyize hamwe n'ibyihebe bidandaza cyangwa se ubwo bicuruza ibiyayura mutwe ubwo ni ibiyo bya bwenge nyine tu iki ni kimwe iki nacyo muvuge izina muvuge Edison ndabashira hanze yose aho ngaho nabo bigaragaza Edison ndayahoze nkaho ngona n'ubuma nabazi yeah YVAN MUZIKI kuva yameze kwibikorwa byose yakoze muri kahise by'umuziki yabikoze ku izina ry'igihugu cy'u Rwanda akari nacyo nzira w'umukene bigaragara ko abafana batakibaza ivyiwe ntaho hambere abafana bo batwawe n'agashavu kivyo yashikirije my name is Sinzo Checheka uyu nguyu ni Edison ati mama makuru kuri radio nimba ari kirutire simba okay impamvu atagukurikira ngo nuko ngo waririmbye cyane cyangwa ubarizwa cyane mu Rwanda yeah nawe urabyumva I know ndi mu Rwanda urumva bo kuba mu Rwanda ni ikibazo kuba ndirimbe kinyarwanda ni ikibazo byari kuba ikibazo yaba government ari ibishyize hanze ariko niba government abishyize hanze umuntu nk'uyu nguye akabishyira hanze abakwiye guhanwa ari kwangiza izina ryanjye man nge mfite abana ubu nk'umwana wanjye asomye nk'ibi bintu bro ati papa udandaza ibyayura mutwe can you imagine so bagomba kumenya ko bro bro ubundi nge naje nshaka kwirebera mpakumazi ariko ndabona eh man niko mbanye nabo so nje nanga umuntu ubangamira undi kubera ko najye sinkunda umuntu ubangamira so ndacya kubona umuntu aneze rero n'ikindi kimbabaza no kubumva ko man ntabwo ntinya kuba nitwa umunyarwanda my mom ni umunyarwanda kandi sinzi ko nzahora mbiririmba mama ni umunyarwanda kandi papa ni umurundi sinzabyihakana noneho reka nkubwire man ntabwo ari wowe wenyine sibyo eh ntabwo ari wowe wenyine eh nta nubwo ari we wa mbere ushobora kuba ufite ababyeyi batandukanye kubera ko ushobora gusanga uyu munsi ngewe w'umubyeyi wanjye akomoka ku Batanzania undi ari umunyarwanda undi akomoka ku Bagande kandi hano Kigali hano ntabwo bihaba nicyo nkundira u Rwanda niyo mpamvu uzimana guhora umuntu ngo nuko afite amaraso y'u Rwanda kandi nawe kibabaje bigakora aba bandi bagahimbiye nkuru kugira nyine abantu bumve ko batangire bakwangisha abandi batanakwanga wanze u Burundi wakunze u Rwanda government muravugana bageze ahantu bandika ku manuze yabo zina murundi wese wigeze gukurikira YVAN MUZIKI turabasabye genda ebana mukure ku account ye yose kandi barabikoze of course iyo umuntu mubeshye ubu uri kubiburira yeah barabikoze bagenda n'ubu ngubu so brave government yo byarababaje n'aba bantu banditse ibara bahanye babahaye lesson ku buryo banambwiye ngo nihongera kugira no kwandikaho n'icyo nakimwe uzatubwire utwereke ibyo bintu ko natwe bitukije igihugu hari ibyo tutaba dukunda kubaha igihugu isura nk'ibyo ngibyo ntabwo ari byiza so bro career y'umuziki iragoye umuntu agomba kwitondera iki bro ngewe naravunitse imyaka 18 mane uzi gusohora imizigo itasohoka itajya hanze none icya gusa kandi atari mibi nari nzi ko ari n'ububabare nge nari ngenyine ejo bundi nabonye Liza ari muri Wasafi Liza classic yari producer wanjye BJ uzabona akaba ari n'umutanzania aho bamwitaga ko ari n'umutanzania nanjye bakanyita umunyarwanda bro indirimbo zacu kandi tukarya hit za 4
hit za mama yake nkubwiye ngo hit nabo barabizi man laiza yabonye yakoze ikiganiro bari kumubwira nyina bamubwira nti nase ko tubona uvuka ikigoma ugasobe ntabwo uri umurundi laiza yavuga nti ngende umuru ntabwo ndo umurundi ndo mu Tanzania ariko wakore I Burundi akibivuga mbonagiza gahinda runami bamubaza ngo iki cyakubabaje cyambere Bujumbura ngo nuko nakoraga indirimbo zanjye kuri radio neza icurangwe cyane nkazumva ku matelefone ariko bakarangira bazicuranze kuko zariye hit hita wumva nk'uyu muntu arababaye yarababaye kandi urebe no gwego ariho kumva avugira iyo jambo kumubaza ngo Bujumbura ikintu cyaba kikubibuka kikubabaza ni iki ngo kumva ashobora kuba nakora indirimbo ikarya hiti mu matelefone icyo kiganiro ndaza kugushakira wumve hiti mu matelefone biri anakubwiye telefone zikuzura twari dufite ya system nyine urabizi indirimbo yasohotse ntabwo iba ikiryamye iba yasohotse yes of course akaba hariho n'abanyamakuru mu mutima bazi icyo ari cyo itangazamakuru bazi n'icyo ari cyo guha imbaraga umuziki wabo ugasanga ufite nka radio nk'eshatu z'abantu bazima ayana zikagukubita kabisa izindi zigafunga ariko rero urabizi ko umuziki mwiza utawufunga uri gushakira inzira ukihahira ukagenda noneho ugasanga noneho babandi bakuru ugasanga aribo bafite nka radio zambuka usanga nk'abantu bo mu byaro babyumva hari nk'ahantu za Butare bumva radio nka kwa kundi nyine umuziki wa Bujumbura ibaze nko bamugira impamvu umuziki wa Bujumbura utagera muri Kigali akarorero uragera ko ntabwo hagera nko mu gihe cy'abaruriyo na bafarias to be honest for sure kubera iki abo bajya mama hari ibyo bihaye amafite bo bashaka kuba abastar kurusha abaririmbyi kandi bizaba kandi bakumva ko simbizi mane barishuka muri kwibesha ni mama nanye munanyumva ubwenge mukoresha sinshatse kubatuka ariko buraciriritse Mane ntarutakira umwe rw'imene rinda. Lazima tusaidiane tujiwezeshe. Ni kweli. Mbarekiye mico. Ibaza kuki muziki wa Tanzania ugera hano? Wa Uganda si winjira? Wa Bujumbura uri? Wa Kenya se ni winjira? Wa Bujumbura uri he? Kandi natwe raje. Wa Bujumbura uri? Nuko Bujumbura abapeti bafite ama hit song man. Bafite indirimbo zirenze. Of course natanye umwe. Zirenze believe me. Ntabwo ngaho bakiri kuri kubona. Ni kwa kundi nkawo nk'umunyamakuru nyine ukunda umuziki kandi ubukurikirana ugenda uvumbura kuki utambuka ahubwo nyine nasaba na guverinoma kubijyamo tu kuko iyo urubyiruko rudahawe amahirwe ku byo rugomba gukora mana uri kwica future y'abantu uba wica future y'abantu mu mutwe muri mu mitwarire mu biki kuko bigeraho bikakuvuna ahubwo njye mbwira abapeti kabisa ntimucike ntaje kandi yabana imbaraga ahubwo muzikube n'ibintu byose bishoboka mwaba mufite ariko ntagira umuntu uzaba kinage ko natwe twabirwanyemo biradutunga biranadutunze turiho turabaye ukumbuye kujya Buja BJ wifuza kujya yo ryari I know it's a struggle bro ibyo bibona niba mbivuze kubera ko of course government wowe nta kibazo na kimwe mufitanye nabonye na message wazinyeretse muri telefone nazibonye nta wumvise n'ukuntu basubije nazibonye turabahana so nabibonye ko uyu munsi Ivan muziki nta kibazo na kimwe afitanye na government y'Uburundi kubera ko nabonye abantu bakubwiye babwiye ati batwoherereze turebe icyo bakuvuga uko bikwiye ko nabo birababaza hari nk'ibiteramo bategura of course barabahimbira bakashaka kuntumira nkanye nk'umuntu ukunda ubuzima bwanjye nk'umuntu ukwandikira ngo none hari no wambabaje rero ko shaka kumbe kubita hanze ngo ni sawa nese n'undi kutabeshya oya umuntu akunda amaze kubona message nayibonye kutabeshya umuntu yanyandikiye kuri Facebook nyine mu bihe nyine ari mu papa namwita mu papa ko ni nk'umu papa ko afite abana tungana nubwo twakoranaga yavuze abacu kandi yari na perezida wanjye wa Michael de Musicien baramuzi yitwa memba kwa kundo postinga ifoto y'umuntu nyine rest in peace nawe bamwishe nabi by'agashinyaguro ndababara ndamupostinga nyine kwa kundi nyine ubwose mwarabanye ya nk'umuntu mwabanye n'umuntu warwanye ku muziki wanjye hanini cyane
So ibitaramo hafi nka byose nakoraga Bujumbura ajyana na makaraoke hari uburyo tutaba dufite ama autorisation yo kuba twacuranga amasaha yarenze ariko gasanga ni wa muntu witangira abahanzi nta nicyo yahembwaga to be honest nta mushahara yarafite ngo uvuge ngo leta yaramwishyuraga ni kwa kune nyine twikwa kamunyaga tugashaka ibitaramo uburyo tubipanga ayavuyemo ukagenda ukamuha nyine nko kumushimira none umusaza bamwishye by'agashinyaguro birambabaza nyine njye mu postinga nk'umuntu nzi kumva nk'umuntu nzi nyine nyo wabuze nyine ugomba kubabara bora umutipe nyandikiye kuri inbox still like bikubera urugero nguko nawe twamutemaguye niko tuzogutemagura ugata wibaza kuntema usubanema uranzize iki ntacyo dusangira ntacyo dupfa nta tongo ryawe turi gupfa ntabwo turi hamwe ntabwo turi hamwe akazi dukora si kamwe sinakwambuye urankubita imipango iyo mipango urayintegereje urategu ubuzima bwanjye uraburi imita kubera iki bro urabwira umuntu ngo nzagutemagura kugutema uzi umuntu kwandikira ngo ngo nibikubera ni nkaho bikubera urugero ngo nawe tuzagutemagura ngo kandi ntibibaze y'ukuri mu mahanga uko abawe nabo bari ngaha. Ugahita umubwira rero ngo dufite show ngo itariki runaka ukwezi runaka please bampaye n'amafaranga meza sinjye kubesha kandi abarundi bene wacu nimubwira ngo nukwa nkakuza dufite ikibazo cyo kudakundana kandi gishobora gutuma kibangamira umuntu ntimuri mwese kandi abafite urukundo ndabazi umurundi yakunze arakunda kabisa yanakumbuye abantu bangwanyaho cyane nko kuri isaha mvuze ngo mfite abanzi gusa ahubwo abanzi mfite bafite power ariko abakunzi mfite ni benshi kandi abizi baranatinya mfite igitsure nk'umuntu ukoresha amagambo nk'ayo ngayo ntabwo yakureka ngo uze nko kundefanda njye mbibona ko ku makaunti yanjye ukuntu batukana ugasanga bari gutukana ibitutsi bari kugira iki nta soni mwumva kuki muba mwitwara gutya nane abantu bagatukana ibintu biteye ubwoba sage tawe bageza naho baranatinya ko bageza kuvuga ko ni akanyarwanda nyakanyigihugu sawa mbisubiremo uburundi ndabukunda uburundi bwarandeze mfite imfura mfite intore zamfashije cyane mu Burundi no kugira ngo ngere kuri iyi ntambwe ndiho iri zina ryitwa muziki 80% 99% uburundi bufitemo imbaraga so Nicyo wabwira abarundi badukurikiye n'abarundi n'abazi kinyarwanda muziki w'urundi nange kuganyarwanda ubu ni nyarwanda urundi nge ndu urundi rwanda kandi bagomba ubu n'urongera kubihindura bagomba kubyakira yes boy from Buja Kigali ubyanga yange uyagura uya nange kuri etage imanura koroka nta kwiye kubyikuyahura kubera ko ufite papa urundi n'abana n'umunyarwanda ntibikunda bro none singe Ndazirako kandi rero bamenye ko imana yashatse ko ndemwa gutyo nge ntabwo nayihari ntabwo uri imana bagira icyo ndaza kuba kubita story yanjye soon kabisa bro nushaka tuyikore mu maparti ko ntabwo twayirangiza bumve struggle naciyemo hano ndi kubivuga mu ncya make kugira ngo abantu bumve igifungo kiri nyuma y'umuziki wanjye ibikomera nakoranye nabyo gira icyo ubwira abarundi batureba bakunda umuziki w'u Burundi abahanze b'u Burundi nababwira ko mbakunda cyane special cyane kuba dusangiye akazi ndabizi uko bivuna ntimucike intege kuko icyo mushaka ni mwe mugishaka ntabwo aribo bagishaka so mugumane intego mufite mugume ku rugamba muri ko ntihagire umuntu n'umwe abatiringanye mubikorere nongere nshimire n'abavandimwe bo mu Rwanda thank you bro sinzi ukuntu nabavuga mufite peace irenze tu much respect mufite peace sinzi ukuntu nabivuga noneho numvise ko abanyamakuru muri ko murabikora niba cyane abanyamakuru muko murabikora Bujumbura apaka mabari bafite ubwoba ko wenda izina ryanjye rishobora kuzagura imbibe rikarenga impamvu bazanye kwita ko ndi umunyarwanda ntihakanye igihugu ngo bafite ubwoba ko rishobora kuzatwika noneho bigapfa bikarangira ko hano radio ziracuranga bro twe nta kibazo content ni content bro hari umunyamakuru bambwiye ejo bundi ngo noneho ngo bagiye gupfa barashize barasaze ngo nabwira ngo babikora kubera iki ngo noneho bizi ntabikuriyemo bro
bari kubona speed ufite muri icyo gihugu cy'u Rwanda bakagira ubwoba. So icyo baharaniraga kugira ngo nge sintari imbere ubu ntacyo babasha. Urumva niyo batancura Imana nirenganya. Imana nirenganya. Ahubwo nshimira Imana kuba yarampaye n'uru Rwanda ku ruhande. Yibaze rero nk'umupeti nibyo twavuze ejo tukibonana. Ubona mbiya ngo teshuke DJ. Ndabwira nge nshimira Imana kuba Imana yarampaye ibihugu bibiri. You got me? So abanyarwanda namwe rero munyereke barananchoza ndaza kwerekana izindi comment bajya bavuga ngo oh ngo wikoye Burundi ngo nase urwanda rugufashije ngo abanyarwanda ubona bakwitayeho bro abanyarwanda banyitayeho for kandi umeze mbaraga namwe mubereke ko mutasuzuguye mam yego mumpere mam imbaraga na bavuge ngo umwana wanjye nubwo ari kunzira afite igihugu cyamubyaye so amezi cyane munda nzamupfira ko ebano ni wanshiraho hano neta nkubugira nirekura nice nta mama nakwihaka bro much respect bro urakoze cyane urakoze ikome kiganiro cyiza ariko reka ngira icyo mvuga ku bantu bakunda YVAN MUZIKI ku bantu bakunda umuziki w'u Burundi ku bantu bose bakunda u Burundi navuga ngo ni byiza ko dushyira hamwe kugira ngo twese dutere imbere umuziki w'u Burundi utere imbere u Rwanda uyu munsi uri gutera imbere kandi ntekereza ko dufite impano nyinshi zitandukanye kuri cye Transit Line TV nta kindi manifuza usibye kwereka ko uyu munsi aho turi ni heza uyu munsi ndi kumwe na YVAN MUZIKI nta kibazo na kimwe afite ndabizi neza nawe udukurikiye ushobora kuba umukunda niba wanamwangaga bihindure kubera ko uyu munsi umuziki dukora tukorera buri muntu wese n'amavu tugiranye ikiganiro cyiza kuri ba bandi bamuhimbira ntabwo ari byiza ariko nanone kuri government y'u Burundi nanone yababajwe n'ibyo bamuhimbiye much respect Transit Line TV ngende lucky Eva, thank you so much, bro. Yeah, na santi baba. Asante. Amazi yongeye kwitekereza. Amazi yongeye kwitekereza aho ibyo ngibyo ndaza kubiganira aho nyuma. So, bro, thank you. Amazi y'ubuzima. Asante. All right, so on Transit Line TV. Ciao, ciao.